Nono umva icyo njewe novuga kimwe bibiri bitatu. Ndumara turangira. Ofete iyo ibyo uzo kumbora nibindi nibindi. Ababomboye turabashimiye n'abatarabomboye turabashimiye. Mukomeze mubeho. Mukomeze mugubene kamuherere. Kandi uzi nakoze research. Nasanze abahungu bagiye babombora. Mani bafite ingo ziteye ubwoba. Nziza mani. Zirakomeye kurusha amabuye y'amasarabwa. Ariko nonumva nkubwire. Aho. Ni ukuvuga ngo abantu bafite za doda ntibihuza mu marabara. Naba babakora amakwe. Basenga na pasiteri. Niba bafite ahubwo reka tuvuge ngo twanze divorce ku banyamurenge. Ari ikintu nshaka kubwira abadukurikiye aba basore bo hanze na kera byabagaho sibya none nsobanure kugira ngo abantu badukurikire babyumve na kera byabagaho abantu bazaga bashaka bakamabaza ngo nguriya mwana ni uwo kwande akamabwa nguriya mwana ni ukwa ruturubika cyangwa akamabwa ngo nguriya mwana ngo ni uwo kwa rukinga cyangwa nguriya mwana ni uwo kwa matakayuru bakamenya baklasaga ibintu bishatse kuvuga ngo barebaga inyine twagiraga maklasi ahantu habaga maklasi ku isi ari nabyo byaje kuba ikibazo gikomeye hari mu Bufaransa Bufaransa bwari bwizwe n'amaklasi tatu abo bita le noblesse n'abaclergé n'abatirezite ahubwo bizi ko abantu basigaye biga icyongereza ari benshi kuravuga Bufaransa byinshi kandi ntabwo ndasubira oya no sinje nijabuje ngo kiki nanje sinje nayo nicyo niza kandi n'ikingereza no kivuga ahubwo at least classes kugira ngo babyumve okay tubivemo reka mbazuru mu ndangiza kano kandi no umbarizi umugabo uyu mugabo w'abana bande no ni wowe utarashaka kandi nawe ugira ushaka ndukugira kutubaza no kandi tuzokorera ubukwe buteye ejo bundi nje nzo gutwera kandi zoshye ku rubuga nije mukangura mbaga wifuza hanyuma aka kantu umva kano kantu ngiye kuvuga no ko abahungu bari hanze bafite ubushobozi cyane bafite amakuta yose kiwoje ku mukene ari umukiri ibyo byahozeho timu batindeho dukomeza ikiganiro no ndashaka kubaza akabazo kamwe gasubize nima nanze kubaza arora kanze ibyo wemera ko urukundo ari inyungu cyangwa urukundo no gukundana mu gashaka urukundo ntabwo ari inyungu nukuvuga ngo yavuze ngo nukuvuga habayeho kuvuga ngo duhitemo amafaranga sibyo nukuvuga ngo urukundo rwaba rwe rw'inyungu sibyo nuva ngorora we ashigikiye yuko urukundo ari inyungu. None reka nama mbisubiramo na inyungu. Ni inyungu. Isi ifite ikibazo. Nandroza n'uyu mubembe Koffi Olomide yavuze ngo isi ngo ni monde ya bitu. Ozana mbongo. Ozana nyoso. Ariko reka nkwereke. Hari ibyo wogura. Hari n'ibyo utogura. Kandi uko niko kuri. Kuko ntiwogura umuntu. Buriya dufite abagore. Abagore bacu twabaguze. Kumuka ntubaramuguze. Kurakumuka ntubaramuguze. Ntabwo ari kugura umuntu. Kuko agaciro k'umuntu. Wabona ifaranga zo cy'umugore. Kujya atarasha agaciro. Gira umugore mwiza muri East Africa. Umugore ni mwiza. Uramuzi? Tegera nkwereke. Oya ni mwiza wiwe. Nanjye mfite mwiza wanjye. Nundi afite mwiza we. Kubera kuko abafaransa bazavuga ngo la beauté d'une fille. Ngo ça dépend de celui qui l'aime. No ngo ni mwiza wiwe. Ni ukuvuga ngo urukundo rw'inyungu. Ntabwo rufashe ntirukomeye nk'icyayi kidakitarimo amata yafatika ukiri aho ngaho reka nongere nkubaze dawe yesi bakunzi ba Radio TV Show ndabasubije kandi mbifurije ibihe byiza muri hose hatandukanye ku isi ndetse no kuri Joshua Entertainment ndetse na Rugenza TV uyu munsi wa none ni umunsi udasanzwe twongeye guhura n'umugabo cyangwa se reka mvuge umujene uri gutrendinga muri ino minsi cyane ni mushasha kuri social media ariko amaze kuba munini cyane ndagira ngo dutangire yivuga neza kugira ngo n'abatamuzi bamumenye fresh uraho umusaza muraho umwana wa mama reka ngusuhuze data ndamusa niwe umuco wacu w'abanyamurenge wa namahoro turashima imana ndakubona asandi cyane nari maze iminsi nifuza ko twahura ndahari ni ukuri kw'imana ok reka dutangiye wivuga kugira ngo n'abatakuzi wenda bakumenye kurushaho murakoze kuba dukurikiye impande ziri siko ari zine ni wa wundi ugarutse ubakunda kandi mukunda cyane ubyifuza uko bwije n'uko bukeye wabemereye kuzoba biri muzi bimwe n'ibindi ku mazina yanjye rero nitwa Mahoro Laura ngakorera kuri Rugenza TV mukora subscribe shares ndetse na comment arakoze cyane ndagira ngo tubanze twinjire mu buzima bwawe bukuranganya bwose byo kugira ngo barushe kukumenya Ruganza ni muntu ki cyangwa se Laura ni muntu ki kugira ngo wenda abantu batazi Laura bamenye uwo ari we jewe nitwa Laura ndi umugabo w'abana batatu
urumugabane batatu. Ikindi kintu ushobora kubwira abantu kugira ngo barushe kumenya ni ikirora? Ikindi inzwi yose cyangwa nkora cyangwa ushobora kubukora cyangwa okay ivuge basi biography yawe. Oya okay ntawuza wivuga sindi nyabu ariko ikintu nobwira sina nta mugabo ugivuga undi mugabo. Oya no naje ndi nyabu se ngomeze umbwira abantu ikindi. No okay ofete reka mbwira abantu ibyo nkora. Yes papa santifaye lelwe murakoze cyane akagaruka je wakazi nkora mu buzima bwanje bwa buri munsi ndogosha nije wa mbere mu kurema habe n'imitwe igoramye zanyigoramura nanjye waranyogosha ndabiza urumuhanga sinjye wakoshira undisha nzandiye mabantu kuba dukurikiye mubaza Laura niwe wa mbere muri East African Community Pay Declare Accepted ku isi hose. Ndashaka kugira ngo tukubaze niki gitekerejo niki cyakujemo kugira ngo utekereze gufungura YouTube channel. Okay impamvu natekereje kufungura YouTube channel hari ibintu byinshi nagiye ngendera ni referaho ngenda ndeba uri mu gusuza umuntu muri iki gihe kandi kundi mwene wanyarakuzi akamayira musa wenyine kandi we wari umuramukije muri abantu babiri ariko akamagira cyamoko izo bintu niba ari byaba ndazi sinzi habe no muri plate n'abanya plate nukuvuga ngo izo bintu abantu bagende babireke. None se wowe niki kintu wibandaho cyane cyane kugira ngo wigishe abantu nimba koko warabonye yuko abanyamurenga bafite basigaye barataye umuco sibyo? We niki kintu wibandaho yani niki kintu watekereje ugomba gukora kuri YouTube kugira ngo wigishe abantu? Njewe nagize ikibazo gikomeye cyane uku naragwaye sinabaye imuhira cyane iwacu imuhira ruguru ariko namangiriza ara n'inyota ndanezerwa nduwe ikizeze ntwayitekereza ku makuru y'iwacu agenga umurimo wacu wa buri munsi. Noneho ngenda ndeba nk'abantu bagenda bangana ukamusanga umugabo w'umusaza wa muramusohoke akamugutera saluti. Izo bintu ndabigaha cyane mbona atari umuco wacu bituma mbwira inspiration yo kumva ko nubwira gute notangira kubwira abadukurikira uko bwije n'uko bukeye abana batoye kugira ngo bamenye neza ukuri kwacu n'umuco wacu nubwo nanje ndawuze n'ukwibukanya ibyo ntazoza nshobora bazazandika muri komantere mbisubiramo kuko ningakujya ko kunama ngo niba wunamye ngo wibukije wari ufite gutora ibuye abantu batere komantere bamfashe twigishe isi n'abantu. Rora kubera yuko wabonye yuko amakosa asigaye akorwa n'abantu benshi bivuze yuko wakoze research cyane ukamenya nimba wararebye neza wasanze ari nk'iki cyateye abantu gutuma uco gutyo? Okay kubera kuba mu mahanga cyane byatumye ibibazo biba niko navuga ubundi imundi mizamahanga nzakunda kuzivuga rimwe na rimwe kandi si ngombwa kuko amateka yacu y'abanyamurenga arayihagije kuvuga ngo tuyavuge ariko kuko ni kwindi mizima tugenda twirefera abafaransa bazavuga ngo l'homme na tire le mabo mais c'est la nature qui change le personne cyangwa se kikorompe bivuga ngo umuntu yavutse ari mwiza ariko societe aho yakuriye awari agenda ahindura imyitwarire n'imigendere n'imivugire yahantu ndagira umubwira abadukurikiye batuyisi ndiye mwikomporte nk'amahanga yandi nubwo turi yarimo nimugerageze ntimwibagirwe ko turi abana b'imurenge mukoresha umuco wacu w'abanyamurenge tuganire nk'abanyamurenge turamukanye nk'abanyamurenge twe gufata imico y'abanyamahanga twe gutatirira igihango cy'abasore. Rora ubona wari nk'iki cyakorwa kugira ngo abantu byibuze bagire rwa rukundo rw'imwimerere rw'abanyamurenge bahora nuko bagomba gukurikira ibyo abasogokuru basize batubwiye. Impamvu nkubwira ko bigoye muri kano kanya urabona nk'umwana wawe yavukiye hano sibyo hari n'abandi bana barangije secondaire biga hano urumva bafashe imico yo muri Kenya cyangwa se mu Rwanda cyangwa se no mu Buganda n'ahandi hatandukanye sibyo nuvo niki wukora kugira ngo sibyo abo bana batoya sibyo cyane cyane usanga n'ababyeyi babo babyara usanga batabigisha umuco ubone ni nk'iki cyakorwa kugira ngo abo bana bagire umuco. Reka njewe ndagurutse bakurikirane kuri TV zacu bagende bamenya amakuru y'ijuru n'ibyo tugenda tubwira amakuru y'ijuru gute kandi iyo amakuru y'aba byose turabijuru n'isi kuko turara ariko tufite aho tuzotaha n'iwacu mw'ijuru tuzotaha noneho icyo nari mvuze ababyeyi bacu please nimubuze abana kureba za katuni kuko za katuni ntizifite kutugeza kuri bimwe n'ibindi abana bagarurwe n'agakoni k'ababyeyi baze bashyiraho ibiganiro byacu niba binanirwa babicaze bababwira uko iwacu hari ameze n'umuco wacu ukuntu wari uteye naho nzoza nsiga bamfashe kuko nje navuze ko ari ukwibukanya kuko nanje ku muco ndi muto cyane ndi nk'agatonyanga mu nyasha. Rora muri kano kanya abanyamurenge benshi ntago barayoboka social media sibyo cyangwa se gukoresha YouTube channel uretse urubyiruko rutoya twavuga yuko wenda nka mirongo
ine na wenda urubyiruko rw'abanyamuryango usanga rukoresha ariko abantu bakuru bose ntabwo bakoresha social media. Social media kuri wowe ubona ari nziza ku rubyiruko cyangwa ubona reka dutambe nk'ukwishitamba dukore nk'ukwisimeze tugendane n'isi n'ibigezweho unyi nisigizwe n'ibintu bigera kuri bitatu navuga ko ari communication ikagigwa na connection hanyuma ikagigwa na katukutwinjire nekomeza noneho ibyo muvise ni titwagiye noneho ntituri noneho ikintu ngira ngo mbwire abantu social media ku rubyiruko no ku isi muri rusange irakenewe kuko turagendana no ku isi meze isi ya none ni social media kuba dukurikira n'abatwumva di lundi au dimanche ni social media rero iki kizazi cyakigenda kidushiramo twebwe ko turabwira ababaza n'abasoza nyuma n'abana bacu aho Mungu waje David n'abandi n'abandi Mungu waje yitwa David asomenye makuru jewe narashaje reka tugirira noneho aba bana babavukira hehe mu mahanga babimenye cyane twebwe wenda twokwizigiza kubera kuko ngo abigira nkana sinzi kundu zacu mu gani mu kinyamurenge ngo abagira ngo babigize icyo nshatse kuvuga niki social media irakenewe cyane ku rubyiruko bano bana bari inyuma yacu bazobyumva tutabamiri kibira kwa gusa rero nkubwire rero sibyo abantu bamwe abagabo bamwe b'abanyamurenge cyangwa se infra bavuga ko social media atari nziza ndetse bakanavuga yuko social media ipartaje amakuru mu buryo bwihuse atari meza ngira ngo uzubana nk'umuntu uvuze nk'akajambo katari keza uzi tubona ukuntu gasirikira kuri social media abantu bakavuga ngo birasi byiza wewe ni gute uvuga yuko social media ari nziza social media ni nziza kandi ni mbi ni nka kujya kugufata microphone bakubwiye ngo uje gushima mu rusengero urangiza ukamuvuga inga mwagurishije induza igisanya cyangwa se aho bita isaramabiri ibyo ngibyo bahita bagukarasa ariko kandi ibyo twe tuvuga ibintu tubagazeho kandi turi fiere yabyo kuko ni ngombwa kandi ni ingenzi kugira ngo tubibwire abatwumva abazoza n'abigiye cyane none n'abigiye kizaza bazobikurikirana rero kubera kutabyumva twe turi urubyiruko rusha problemu nzakunda kubibwira n'abantu ako kandi nkunda kukavuga nabwira ngo yuwa new generation rooted in culture y'abanyamurenge ni ukuvuga ngo imizi yacu ishingiye ku muco wacu wa kinyamurenge so bivuga iki bivuga ngo meme si nubwo turi mu mahanga njewe sinzanire firahandi novuga ok sindi muri politiki ariko kandi njye icyo ndiho ndi related ku muco wacu w'abanyamurenge kuba dukurikira n'ababyumva hirya no hino nibamenye umuco wacu w'abanyamurenge tugerageze tuwusigasire kugira ngo bano bana babatuvukire inyuma bagere aho bagera nabo bazomenye ukuri kandi ukuri kuzobageza kuri byinshi n'ibindi ni iki kintu kiranga abanyamurenge si byo wakwigisha urubyiruko kano kanya bagukurikiye ikintu kimwe kiranga abanyamurenge abanyamurenge ni ubumwe n'urukundo no gushira hamwe warumbwiye kimwe ariko mvuga ijana nta kibazo abanyamurenge ni urukundo ni ubumwe no gushira hamwe no gutabarana no kugabirana no gusabirana no kwishimirana no kwicarana no gusangira no kumwera hamwe no gusangira amata no gusengana no kubyinana ukende bingasha wasaze uko sinabivuze kugura narindi gushaka ndigushaka sibyo ubivuga kugira ngo nabandi badukurikiye bakomeze kubyo ni byinshi babyumve cyane uko mbivuze gutyo gusa ni briefly cyangwa se mu kinyamurenge magambo makeza cyangwa tutizinze munyamurenge ni urukundo no gushira hamwe ndetse abanyamurenge bazavuga ngo ni ingoma ngo ni imikoba y'ingoma rora reka nkubwire sibyo ukoze ku bumwe cyangwa se urukundo abanyamurenge bagirana sibyo muri ino minsi abantu basigaye bavuga ko abanyamurenge badakundana sibyo ndetse bakanavuga ko n'abavandimwe usanga nabo hari ukuntu nyine bitaba bigenda neza ndetse hari umuntu ejo duherutse kuvuga ngo abanyamurenge babaye nk'abandi bose sibyo bitewe n'ibikorwa basigaye bakora wowe iyo ubona ibikorwa bisigaye bikorwa n'abanyamurenge sibyo ok reka mvuga akantu gatoya gusaba mbabarire ejo ndari aka video nabonye umuntu yohereje sibyo umugabo akaba ari we upartaje izo video sibyo izira video zirimo kwirwa ziri sikira ndabwo urabyumva uri mukuru n'abanyamurenge bafite ubumwe kweri nk'ubwa kera ok nabatatira umuco ariko umunyamurenge n'urukundo ayandi majambo norenza imana niyo rukundo umunyamurenge ntabwo ari urukundo abanyamurenge icyaturanze ni urukundo ni ubumwe yane rero habe n'inka gutya abantu baragiye inka zagiraga inka zihuta
zijimbere izindi ninka zibihara mu bana babigisha abana babavukira mu bishushu no inka zibihara ariko kuzumva no no izo nka zibihara no no ho ninka gazaza gazihuta cyane aho zikagira n'izindi inka zibyangwa ninka ukamusanga yo kwa mayirigwa iryamye izindi zahutse cyangwa ikamayirigwa ahantu itayirisha itagiye kunywa amazi iraho rero muri sosiyete abantu turabafite abantu nk'abo ngabo dufite abantu ba inapt rero abantu bagenda bapartaja no gusenya ubumwe bw'abanyamurenge abo bantu tugomba kubihanganisha tukabihora kubera kuko ntibazi ukuri lakini tuzogenda tubibaganiriza ofila mesire di lendo dimanche bamenye ukuri kandi ukuri kuzobinjiza nabo mu murongo kandi bawugendere nigeze kumva umotivating aba urubyiruko cyangwa se abasore gukora gukura amaboko mu mvuga bagakora ngira ngo babivuze bikomeye cyane ni jewe harakabazo nshaka kukubaza sibyo muri kano kanya sibyo hari umuhungu umunyamurengo ushaka kuvuga ngo wenda captain nta mfite sibyo ariko mfite ubushobozi bwo gukora nk'umu uri mu businessman kuko ari byo ukora sibyo wamugira inama imeze nka gute ni ukubanza akabyimvamo yamaze kubyimvamo sinkanje reka nihereho ubu nyine kuri social media bwana munyamakuru suko kubesha Raja TV njewe ari gikoresha mwari mwambonana simaze yafite urwasemene ndi mwamukoresha ko murankoresha aramvaranga nabahaye ni ukuvuga ngo iyo maze kwiyumvamo ikintu automatiquement byanga byakunda uwo kwegera habe naje banyegereye no kwamubwira ngo ngiyintebe tangira kogusha nibo uziyumvamo noneho wiga yawe mu gihe uzabona yawe kuko buriya bikurimo utangire noneho wirefere ku bajama waba ufite nk'abajama babiri batatu bari hanze yemereka dushimire bariya abantu hanze abantu bari muri amerika australia canada n'andi muri mukudukubitiramo bikadushimisha hari uherutse kuyaguha ngira umuhungu ni muzara wanje arankunda cyane ni benshi ariko reka muvugeho yitwa Jire Rukinga iwabo ni mu mizinga ni umwuzukuru wa Rukinga ndamukunda cyane nshuti yanjye abyumve azankubitira no icyo nari mvuze ni ukuvuga ngo ufite ofile a mesire ku bajama bose bari hanze turabashimiye mukomeza mukubitiramo abantu bari muri ubutayu yeme akarana umwe babwire hano ni imijombwe twagize ikibazo cy'intuza uko abagabo benshi bamaze kugira impara mukwibaze ninde wabogoshe none uruhara bimeze waje kureba umuntu ukamusanga niko ateye reka nawazi uramushutiye yamusanze Nora ariko ngubaze nshutiye yangabinka yakugabinka ndashaka kubaza akabazo kamwe ndashaka musubize muri mwembe sibyo hari ikintu warukoze hari ikintu warukoze uvuga aba diaspora sibyo ejo bundi arabongo nabonye bakoze ikiganiro kuri YouTube ndetse kiranarebwa cyane buretse gato bakivuga ari muri Afurika icyo ni ikibazo abahungu baravuga ngo abakobwa beza aba diaspora bari mu kubajyana sibyo abakobwa beza bari muri diaspora nyine muri Amerika Canada na hehe bakanga kuza ngo abasore babashake siko wavuga iki bice sasa ibi babivuze bari kwiyama aba diaspora cyane ngo bagumire natwe tugumire dore ikibazo dufite twebwe ndi mukubibwira n'abasore benshi nimvuga gucya kandi ndabamenjiriye abantu be ndabansa n'uwinjiye mu buzima bwa bamwe n'abandi yego ariko nire n'inyoro mu gifaransa ariko nshaka kubwira abadukwikiye aba basore bo hanze nakera byabagaho si bya none nsobanure kugira ngo abantu badukurikire babyumve nakera byabagaho abantu bazaga bashaka bakamabaza ngo nguriya mwana ni wo kwande akamabwa nguriya mwana ni kwa ruturubika cyangwa akamabwa ngo nguriya mwana ngo ni wo kwa Rukinga cyangwa nguriya mwana ni wo kwa Matakayuru bakamenya baklasaga ibintu bishatse kuvuga ngo barebaga nyine twagiraga amaklasi ahantu habaga amaklasi ku isi ari nabyo byaje kuba ikibazo gikomeye hari mu Bufaransa Ubufaransa bwari bwizwe n'amaklasi atatu abo bita le noblesse n'abaclergé n'abatiyerezite ariko bizi ko abantu basigaye biga icyongereza ari benshi kuravuga igifaransa byinshi kandi ntabwo ndasubira oya noneho nijoroguje ngo kiki nanjye sije nari nicyo niza kandi n'ikingereza ni ukivuga ahubwo at least classes kugira ngo babyumve
tubivemo reka mbazuro mu ndangiza kano kano no umbarizi umugabo uyu no mugabo wabana bande no no ni wo tarashaka na ugira ushaka ntukungira kutubaza tarashaka kimeze kicyo no oya nabikora kandi tuzokorera ubukwe butewe ejo bundi je nzo gutwera kandi zoshye ku rubuga nije mukangura mbaga wizi hanyuma aka kantu umva kano kantu ngiye kuvuga no no ko abahungu bari hanze bafite ubushobozi cyane bafite amakuta bafite amakuta bafite amapuka yose kiwoje kumukene yari umukiri ibyo byahozeho timu batindeho dukomeza ikiganiro no ndakubwira ngo ndashaka kubaza akabazo kamwe gasubize nima nanze kubaza rora kanze ibyo wemera ko urukundo ari inyungu cyangwa urukundo no gukundana mugashaka urukundo ntabwo ari inyungu nukuvuga ngo yavuze ngo nduvuga habayeho kuvuga ngo duhitemo amafaranga sibyo nukuvuga ngo urukundo rwaba rwa rw'inyungu sibyo nuvuga ngo rorawe ashigikiye yuko urukundo ari inyungu ya none reka nama misubiramo no vandi inyungu ni inyungu isi ifite ikibazo na ndroza n'uyu mubembe Koffi Olomide yaravuze ngo ngwisi ngo ni monde ya bitu ozana mbongo ozana nyoso ariko reka nkwereke hari byo ugura hari n'izitogura kandi ko niko kuri kuko ntiwogura umuntu bura dufite abagore bacu twabaguze kura kugukumuka ntubaramuguze eh kura kumuka ntubaramuguze tabwo kugura umuntu kuko agaciro k'umuntu wabona ifaranga zo cy'umugore kujya tarashaga gira umugore mwiza muri East Africa ugura ni mwiza ugura ni mwiza uramuzi eh tegera kwereke oya ni mwiza wiwe nanje mfite mwiza waje nunda mfite mwiza kubera kuko abafaransa bazavuga ngo la beauté d'une fille ngo ça dépend de celui qui l'aime non kuvuga ngo ni mwiza wiwe no kuvuga ngo urukundo rw'inyungu ntabwo rufashe kirukomeye niko icyayi kidakitarimo amata yafatika ukiri aho ngaho reka nongere nkubaza dawe sibyo uri mu kubona umujene w'imyaka 20 oke tuvuge uru rugero rwanjye agashakana n'umugore w'imyaka 40 ndetse ari washatse 53 sibyo nk'urwo rukundo uyu nguyu yavuze yuko ifaranga nyine ari ryose ayifasubye rero n'umuca dufite abana batoya barimo kwamabazana abantu amaso amwareba ntaherutse kubona ikasikasa bari simvuze amazina kuko nti ari ibyo bita ngo ni mejiriyanse pibulike situri aho ngaho ariko hari abasore bo mu kwamba bashaka abantu bafite utuntu twahengamye ariko kuba ifaranga reka ntange inama peti frere reka ntange inama abatipe bose bari hanze bari hano bafite abagore hanze umugore akaje muri kampani agapagasa agahwera icyo kikamurenga ukwezi kwarangira agafata idorari 300 agahoreza umugabo umutipe hano ni ukubita igitoko bukira no kwirirwa aryamye uri igipfu uri impumyi haguru kukore genda upagase umugore amafaranga gwa yabuye ayaguhera iki wowe ntiwasubijwe wowe guru umucuruzi nabikubiye niba narakoze umugore wanje adakora ejo nagenda ubwo wabaye gute sha mana reka ngwazara kumfasha none tuvuge sibyo aba bakecuru umukecuru imyaka 53 n'umujene w'imyaka 28 cyangwa 30 sibyo washigikira ngo umukecuru nyine nimba yamwemeye nta mwaya amafaranga izina ry'Imana jewe sino icyambere kwanza ndabitabanguba mirongo itatu ko n'abana bato icyambere nashatse umukobwa w'imyaka 45 kuvuga ngo azomusange muri Amerika ni 50 menopoza mirongo itanu n'itatu ndakubwira ikindi ndakumva data gushaka umukobwa uri hanze ahubwo je mpeza amahigwe abatipe bava hanze bakaza gushaka bakaza gushakana kuko ntabwo uramuhungu bagendeye inyungu ariko ejo buryo yari yaje kundirira ndamubwira ngo n'amikoro yawe naje si ndamubwira ati ngazamubwira ati uri mukurira ukaba uruguhoza wahinga ubwo bikaribwa ari inyoni wambwa aba banyamerika ko ahubwo ikibazo gihari uyu musore ari hano akaratereta umukobwa hano undi umukobwa abonye plus e umunyamerika agahita yanga umuhungu mwiza gutya ngo ubwo adafite amafaranga ngo akunze umunyafurika umunyamerika umeze gute ufite inoti muzahura ni abasore reka mbabaze ikindi kibazo gikurikiraho cya nyuma hari akantu kari gutrendinga mu minsi yashize abagabo baravuze ngo nabarevera
baravuga ngo kubombora sica kandi muri abasaje ubwoko namwe ndabizi kuko mumaze kugira ijambo umuntu wabomboye bazamutenga ariko ejo ndi pasteur yiciyemo aravuga ngo kubombora munagarica ahubwo bari barayobye cyane je cyo novuga ninde wabaroze none se abantu bahujije moi je regrette fort ninde wabaroze umva ikintu mvuga kuba dukurika aho iyi abantu ahubwo je urukundo nemera nubwo ababo kuko mukora ibintu bibarimo nibibarimo ndi mushakisha urukundo rwari kandi umva intervention za mafamili akeshe je warwonzi yakoze ubukwe ni posho kandi yari hano narangiye no kumukora nangiye kumukora ikiganiro ariko ndongera nsanga imirimo yiwiragawe na mumuriko namangaruka ngaze gukya kuruga imbara mukije gukya ngo ndebe gusukunda umukobwa andamukije bari batandukanye navuga ngo ndagira nari ngiye gukora research ndavuga ati nubundi urugo uyu ndamubwira iki kana wadahari tito muva bari bamaranye insemene ngo umugabo ngo yasese cyane ngo agaragaze ngo kamera misima icyo kini cyo amwangira ari kanana itu ari kanana nani ali ari waroga ha ari ko reka sinabombara ngabumbira sibyo we kubombara ukubyumva sibyo nimba pasteur yavuze ngo kubombara sica sibyo aba pasteur benshi akavuga ngo kubombara sica cyaha no kwishingira ariko kubombara sica n'ese ntuba wishingiye tegera nkubwire nimba yaranabisi ni docteur kavompa pasteur eh nabonye kuri social media revera n'agari pasteur gusa yego ni revera iyo ni titre ndakibaza ni ukuvuga ngo yaravuze ngo nimba ukunda nimba ko turagabanya amatitre sa ni wowe wayamuhaye docteur kavoma ni ukuvuga wigikara yego sinzo ni ukuvuga ngo n'umunyabyinshi yego nagicaga n'umunyabyinshi cyane rwose uyu ni mwene wabo jase ndumunyabyinshi umupasteur imwe yaraje ruguru aje gusengera pasteur babanyabyinshi aba pasteur bo muri sepak ngo arangize aba basama bazagenda nkaha bazatugenda nkaha aravuga ngo mungu bariki banyabyinshi ngo nanusu yabasama abariki kubera ko turi kumwe kagira amatanu mu ruhimbi sha tegera mvuga amakuru y'ijuru n'abantu uvuga ngo ufashe umugore ukamujana ukamuha pasteur ukamubwira ngo nabomboye ariko dusabira umugisha kumana nimara sohoka hano njyane n'umugore wanjye ubwo se bari kubomba uko yasezeranye aho ngaho ubusezi yamwizaniye yamwizaniye ariko kubombora nyirizina ubundi ni ukwishingira utakiye kwa pasiteri ni hagati y'umukobwa nawe ni ijuru n'abantu kuko bari abapasiteri baza bakagushingira no mu bukwe bambara bakabasiga muri babiri no umva icyo njyewe novuga kimwe bibiri bitatu ndumara turangi ofete iyo ibyo uzo kubombora n'ibindi ababomboye turabashimiye n'abatarabomboye turabashimiye mukomeze mubeho kandi ntikozi nakoze research nasanze abahungu bagiye babombora mani bafite ingo ziteye ubwoko nziza mani zirakomeye kurusha amabuye y'amasaraba ariko nonumva nkubwire aho ni ukuvuga ngo abantu bafite za doda ntibihuze mu marabara n'aba babakora amakwe basenga na pasiteri ahubwo reka tuvuge ngo twanze divorce ariko dore